Mu buzima bwa muntu bwa buri munsi akenera amaraso kugira ngo abashe kubaho, kuko amaraso niyo afasha mu gutwara umwuka mwiza wa oxygene mu bice bitandukanye by'umubiri no gutuma ingingo z'umubiri zikora neza. Bitewe n'ubuzima bw'iki gihe, aho usanga benshi bahura na stress, guhangayika no kumara igihe bicaye, byose bigira uruhare runini mu mikorere mibi y'umubiri. Ikibazo benshi bakunda kugira ni igabanuka rya hemoglobine. Hemoglobine ni proteine zikungahaye ku butare, fer, ziboneka mu nsoro zitukura z'amaraso. Iyo urugero rwa hemoglobine rwagabanutse, bishobora gutera guhora unaniwe, gucika intege, kuribwa umutwe ndetse no guhumeka gahoro. Iyo rugabanutse ku buryo bukomeye, niho bitera indwara yo kubura amaraso izwi nka anemia. Kugira ngo hemoglobine zawe zihore ku rugero rukwiye, hari amafunguro ashobora kugufasha kuyongera. Muri iki kiganiro, reka turebere hamwe amwe mu mafunguro yagufasha kongera urugero rwa hemoglobine, bityo bikakurinda indwara yo kubura amaraso izwi nka anemia. Icya mbere, ugomba kwibanda cyane ku bikungahaye ku butare. Urugero ruri hasi rw'ubutare ni kimwe mu bitera kugira urugero rwa hemoglobine ruri hasi. Ibipimo ngenderwaho bivuga ko igitsina gabo kiri hagati y'imyaka 19 na 50 bakenera ubutare bungana na miligramu 8, naho igitsina gore kiri hagati y'imyaka 19 na 50 bagakenera miligramu 18. Niyo mpamvu ari ingenzi cyane kurya buri munsi amafunguro akungahaye ku butare nk'ibishyimbo, imboga rwatsi, umwijima, tofu, amashaza, inyama, amafi, amagi, epinari n'ibindi. Ibya kabiri ugomba kwibandaho ni ibikungahaye cyane kuri vitamin C. Vitamin C ni ingenzi cyane mu kwinjiza ubutare mu mubiri. Umubiri ufite ubushobozi buhagije bwo kwinjiza ubwawo ubutare, ariyo mpamvu bukenera ikiwufasha. Niyo mpamvu vitamin C yitabazwa. Amacunga, indimu, inyanya, inkeri n'izindi mbuto bimeze kimwe nka berries, urusenda, pavuro ni bimwe mu bikungahaye ku rugero ruhagije rwa vitamin C. Icya gatatu ugomba kwibandaho ni ibikize kuri folic acid. Folic acid cyangwa se vitamin B9 ni vitamini yitabazwa mu ikorwa ry'insoro zitukura z'amaraso mu mubiri. Iyo umubiri ufite urugero rwo hasi rwa folic acid, bitera kugira urugero ruri hasi rwa hemoglobine. Amafunguro ibonekamo cyane ni ibishyimbo byumye, ubunyobwa, broccoli, imineke, inyama y'umwijima, imboga rwatsi n'ibindi. Icya kane ugomba kwibandaho niba ushaka kugira urugero rwiza rwa hemoglobine ni beterave. Beterave ni bimwe mu bifasha mu kongera cyane urugero rwa hemoglobine mu mubiri. Zikungahaye cyane ku butare, folic acid, potassium ndetse na fibre. Beterave zoroshye kuzikoramo umutobe wagufasha mu gutuma amaraso yawe ahora ku rugero rukwiye. Icya gatanu ni ukoresha watermelon. Watermelon ni imbuto nziza cyane zifasha kongera urugero rwa hemoglobine. Ahanini bitewe n'uko zikize cyane ku butare na vitamin C, bituma kwinjiza ubutare mu mubiri bikorwa neza kandi ku buryo bwihuse. Icya gatandatu ni ukurya imboga. Imbwija, imboga rwatsi, epinari, seleri n'izindi zifasha kongera urugero rwa hemoglobine. Zikungahaye cyane ku butare na folic acid, bifasha mu ikorwa ry'insoro zitukura z'amaraso. Icya karindwi ni inzuzi z'ibihaza. Zibonekamo urugero rukenerwa ku munsi rw'ubutare ku kigero cya miligramu 8 ndetse na calcium, manganese na magnesium bihagije. Izi nzuzi ushobora kuzishyira kuri salade cyangwa se ukazivanga n'umutobe wawe, cyangwa ukazirya ukundi ubishaka. Ibyo kurya birimo polyphenols na tannins nk'icyayi, ikawa, ibyo kurya nka soya na cocoa bibuza umubiri kwinjiza ubutare. Ni ngombwa kubifata ku rugero ruri hasi mu gihe hemoglobine yawe iri ku rugero rwo hasi. Ngibyo ibyo kurya byagufasha kongera insoro zitukura z'amaraso ndetse n'urugero rwa hemoglobine, bikakurinda indwara ya anemia. Iyo bibaye bikeya, ushobora kugira indwara ya anemia. Iyi ndwara iterwa muri rusange n'uko amaraso yagabanutse. Ibimenyetso biranga: ushobora kuzungera, kugira umunaniro ukabije, uruhu rwijimye, gutera nabi k'umutima, guhumeka nabi, kubabara mu gatuza, gusa n'utaye ubwenge n'ibindi. Ikibitera ni ibintu bitandukanye. Mu cyiciro cya mbere tuhasanga kuba watakaje amaraso menshi cyane. Ibi ni mu gihe wakomeretse, ugira imihango itinda, uva cyane nyuma yo kubyara kuko utakaza amaraso, kuba ufite ibisebe mu gifu n'ibindi. Icyiciro cya kabiri tuhasanga kuba umubiri udakora izi nsoro zihagije cyangwa se nizikozwe ntizikure neza. Ibi biterwa ahanini no kuba udafite vitamin B12, B9 izwi nka folic acid, kuko izi nizo zigira uruhare mu ikorwa ryazo. Kuba umubiri udafite ubutare, iron buhagije, kuba amagufwa maremare yarangiritse, kuba unywa itabi cyane n'ibindi. Mu cyiciro cya gatatu tuhasanga kuba izi nsoro zangiritse. Ibi biterwa bwa mbere no kuba umugore wa rhesus negative abyaye umwana wa rhesus positive. Iyo uyu mwana akuze akorana iki kibazo. Ikindi kibitera ni indwara nka malaria,
ubundi bwandu butandukanye, imiti imwe n'imwe, kurumwa n'inzoka, kurwara ikibare nabyo bishobora gutuma izi nsoro zangirika. Mu gihe ubonye umuntu ufite iki kibazo cyangwa se nawe ubwawe ugifite cyo kubura amaraso, ushobora kugana kwa muganga bakaba bagutera amaraso cyangwa se bakaguha ibinini byagufasha. Ngibyo ibyo wamenya ku byo kurya byagufasha kongera urugero rw'amaraso mu mubiri, bikakurinda kugira indwara ya anemia. Nibyo twagarutse muri kino kiganiro. Ni wagikunze nugenda udakoze subscribe, kande like, usige comment, ukore na share nyinshi cyane, tujye tubana buri munsi mu bindi biganiro. Njye nitwa Charles Gahigana, hasta la vista.